Tubaha ikaze mu kiganiro My Saturday Show kuri Radio Icyizere. Mumeze mute? Murahumeka neza cyane? Tumeze neza kabisa, turashima Imana. Okay, ni byiza cyane, natwe nuko tumeze neza hano i Huye. I Kigali bimeze bite? Kigali ni sawa kabisa, ni sawa. Akazuba karamutseho. Ni sawa kabisa, nta kibazo urebye. Hazwi nk'ahantu hakunze kuba ubushyuhe bwinshi. Hano i Huye urebye na ubushyuhe buraringaniye cyane. Kigali byo bimeze bite? Mwakuyemo amakoti? Naho harimo biraringaniye tu. Biraringaniye, ntabwo ari rya zuba ryatuma umuntu avuga ati ko harashize izuba ryinshi cyane, nyine ni ibisanzwe. Hanyuma rero bari bateze amatwi y'ikiganiro My Saturday Show kuri Radio Icyizere baribaza bati: ese uyu mujama cyangwa se no musore bari muri kuganiriza ni muntu ki? Tuguhaye umwanya kugira ngo ube wakibwira abadukurikiye. Ya, nitwa Yampano, ndi umuhanzi ukizamuka. Ndi umuhanzi ufite indirimbo zigera muri 7, ariko inshyashya mfite wenda tugiye no kuganiraho ni yitwa Uwo Rizagwira. Uwo Rizagwira. Yampano, twamaze kuguha ikaze mu kiganiro My Saturday Show, the day of joy and relax, cyangwa se umunsi wo kuruhuka ndetse no kwishima. Yampano, uri umuhanzi uririmba cyangwa se uri umunyamuziki de capella, nk'umuntu kabisa nyine w'umuhanzi. Burya umuruho ntureba ubwoko, cyuri icyo none n'ibivuze igeno ryawe ubyizere, ndagusabye ubyizere, kandi iraharire mu rwango nta gato kava kwiguye, ibyo ubyizere ugabanye impungenge. Uwo rizagwira shumu, uwo rizagwira. Ya, ati uwo rizagwira. Twihuta cyane, tutangire kuri iyo ndirimbo yawe yitwa ngo Uwo Rizagwira. Umuntu acyumva iyo titre cyangwa se iyo title y'indirimbo yawe yakibaza ati: ese ni iki ushaka gusobanura, uwo rizagwira? Ya, uwo rizagwira nashatse kuvuga ni intego buri muntu ni umuntu ashaka kugeraho mu buryo bwiwe. Hari ufite intego zo gutunga amafaranga, hari ufite intego zo kwiga akarangiza, kuba umuganga, kuba umukinnyi nyine. N'abo bantu navugaga rero, muri ibyo bintu kugira ngo ubigereho uhura n'imbogamizi nyinshi: abaguca intege, abakubwira ko utazabishobora, akubwira ko ibyo bintu urimo bidasa nawe. Ariko iyo ubikunze ushyiramo imbaraga, kandi uwo rizagwira nyine umubona imbere cyane, yaca muri ibyo bibazo byose. Iyo ufite isezerano y'uko uzakira cyangwa uzagera ku ntego zawe, uko byagenda kose ugomba kuzigeraho. Umaze kudusobanurira, ariko ngiye ku giti cyanjye numvaga ari nk'ifaranga washatse kuririmba. Ni ifaranga, ariko muri rusange Abanyarwanda reka duhuje ibibazo, tujya guhuza ibibazo. Ikintu abona bakeneye cyane ni ifungo, ni umufungo uvuga ati kabisa umunsi narigwiriye ibintu bizahinduka. Bizagenda neza cyane. Okay, Yampano, indirimbo yawe yitwa ngo Uwo Rizagwira, verse ya mbere uyitangira urimba uti ati nuko ninjira ikiyede. Akenshi tuzi ko abahanzi baririmba nyine ubutumwa bujyanye n'imimerere y'ubuzima isanzwe iriho, cyangwa se ama real situations cyangwa real situation. Ino ndirimbo yawe Uwo Rizagwira, ujya kuyandika wagendeye kuki? Ni ubuzima nyabwo wabayemo, cyangwa se ni ubuzima bw'undi muntu, cyangwa se ni inganzo washatse, ni kwa kundi umuntu ahimba gutyo nyine? Iriya ndirimbo, icyo nakubwira cyo, 100% ubuzima burimo, amagambo arimo, niyo Uwo Rizagwira yaciyemo. Mbo kamemu n'amazina yanjye bwite nitwa Uwo Rizagwira. Witwa Uwo Rizagwira. Ya, nitwa Uwo Rizagwira. Urumva 100% ni njye. Iyo ndirimbo naririmbye ubuzima bwanjye, ariko ubuzima bwanjye mpuriyemo n'abandi bantu benshi. Byumvikana ku bafana bawe bahite bamenya yuko ino ndirimbo yawe Uwo Rizagwira ni indirimbo, ni igitekerezo n'ubundi wakuye ku buzima bwawe, ni real life. Reka twihute cyane kugira ngo tunacunguze uburyo umwete. Yampano, izina Yampano ryo ryaturutse he? Izina Yampano ni inshuti zanjye zarize, zakundaga kumbwira ati Yampano, Yampano, why not? Nitwaga mbere Wa Boy, ariko n'ubu ndagikoresha Wa Boy. Wa Boy, okay. Yahise avuga ati: "Okay, reka nite Yampano." Umva, ni izina ry'Irinyarwanda ririmo n'ubugeni, ririmo n'ubuhanzi. Ati: "Yampano byaba bisaba." Birangira ntarikoresheje. Dukwite tubangura, twigire mu mikorere y'umuziki wawe. Magingo tuvugana ufite management cyangwa se ni wowe mugani kumwe bavuga ati: "Ndi papa nka ni mama"? Bimeze bite? Mfite team dukorana. Dufite abantu dukorana kabisa, nakita famille. TB Music, bayita TB Music. Harimo Aruto, hakabamo nanjye. Rero ni aho ngaho ndi kubarizwa muri ino minsi kabisa. Naho urimo urabarizwa. Hanyuma Element niwe wagukoreye iriya ndirimbo uti yitwa ngo "Uwo rizagwira". Imikorere yawe na Element yaje gute ubundi? Ni wowe wamwegereye murakorana, cyangwa se niwe wakwegereye murakorana? Ni wamwegereye, naramusanze, ni nk'uko nyine akorera abandi bahanzi. Ndamubwira ati: "Byifuza ko dukorana." Duhuza nyine, turahuza, turakora, tubona dukoze ikintu cya fresh cyane kabisa. Hanyuma Yampano, ibihangano byawe biri kuboneka mu buhe buryo? Ya, imbuga zose zicuruza umuziki wayihasanga. Wandika "Uwo rizagwira Shumi", urayibona, n'izindi ndirimbo ziri hari nziza kabisa. YouTube channel yanjye ni Yampano Official, Instagram ni Yampano Official, Facebook, imbuga zose wandikamo Yampano urambona. Wakwifuza ko tuvugana ukanyandikira, tukaganira, ibyo umbaza nkagusubiza. Okay. Okay, nibyo ngibyo. Hanyuma Yampano, dusa nk'abagana ku musozo w'ikiganiro cyacu kugira ngo tukomeze n'izindi gahunda. Ni iki wabwira Abanyehuye? Birumvikane Huye uko biri kose uba hafite n'abafana, cyangwa se n'abaza gukurikira kino kiganiro My Stage Show haraza kubamo abafana bawe. Ni iki wababwira? Ikintu nababwira ni uko bakomeza kunshyigikira, bakareba ibihangano byanjye, bakabisaba ku maradiyo no ku mateleviziyo. Yaba Yampano ikaba izina rikomeye, nkazanabataramira Huye n'ahandi mu duce tugiye dutandukanye tw'u Rwanda. Hanyuma reka tugushimire, urakoze cyane Yampano, kandi komereza aho ngaho. Ya, namwe murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Okay, ibihe byiza cyane. Sawa sawa.